turabasuzendwa Jean-Pierre Kagabo tugiye kureba ngo ese ndize impinduka zikenewe mu bijyanye n'imisoro twakitega iki mu mavugurura ajyanye n'imisoro ni ingingo imaze iminsi iganirwaho n'abantu batandukanye Perezida w'u Rwanda Paul Kagame aherutse kubikomozaho tariki 9 Mutarama avuga ko abaturage bamugejejeho ibibagoye mu bijyanye n'imisoro akavuga ati ese inzego zibishinzwe zishobora gusuzuma niba koko bishobora koroshywa reka mubanze mwumve gatoya uko umukuru w'igihugu yabivuze ubundi tuzahagaruka muri ikiganiro hari ibibazo bitandukanye bambwira bijyanye n'imisoro buri misoro ifite uko idindiza ishoramari cyangwa se kubikorera sinzi impamvu ibyo bitasuzumwa nabyo bikareba ko abantu bakareba imisoro impamvu yayo cyangwa nicyo tuyikeneraho ibyo ntabwo ari ikibazo nausa birumvikana ngira ngo birumvikana niyo mpamvu n'abantu batanga imisoro uko bameze kose sinibara ku icyo kibazo ubundi tugifite cy'imyumvire ahubwo mu buryo bw'inyoroshya kugira ngo n'imisoro ntigabanuka ahubwo rimwe na rimwe yaba byize neza iriyongera ntabwo bivuze ko gukomeza imisoro ntabwo bivuze ko kuremereza imisoro ari byo biguha imisoro myinshi Perezida w'u Rwanda Paul Kagame avuga ku bijyanye no koroshya imisoro ndi kumwe na komiseri mukuru w'ikigo cy'imisoro n'amahoro turi kumwe hano bwana Bizimana Ruganintwari Pascal muyobora ikigo cy'imisoro n'amahoro tubaha ikaze murakoze turi kumwe na honorable Munyangiyo Théogène uyobora komisiyo y'ubukungu umutwe w'abadepute namwe tubaha ikaze murakoze Habineza Emmanuel umuyobozi w'ikigo BDO ni ikigo cy'ubujyanama mu bijyanye n'imisoro by'umwihariko kuri impuguke mu bijyanye n'imisoro n'ubujyanama mu by'imisoro namwe tubaha ikaze murakoze nihuse umuyobozi mukuru wa Rwanda Revenue Authority komiseri mukuru ijambo ry'umukuru w'igihugu mwumvise amashyi ryahawe kandi hari mu nteko ishinga amategeko abamuhagariye amashyi n'abayobozi mu nzego zitandukanye ntabwo navuga ko ari abaturage tubona hirya no hino mu gihugu nubwo nabo iyo bahari bari gukoma menshi kurushaho mwebwe iri jambo mwaryakire mute rivuze iki munabihuje nuko ibikorwa byo gusora no gutanga imisoro bihagaze mu gihugu murakoze Jean-Pierre Kagabo icyambere nuko navuga ko iri jambo rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika twaryakiriye neza cyane kuko twe turufata nk'impanuro izatuma turushaho gukora neza kandi no kuzuza inshingano zacu ariko noneho iriya jambo kindi nuko rigiye kudufasha koko kwihutisha no gushyira imbaraga muri gahunda dufite igihe gito cyatuma imisoro hagira igihinduka ariko na gahunda dufite yo gufata ingamba zifatika z'igihe kirekire iyo mvuze gahunda z'igihe gito nuko turateganya gukora amavugururwa mu mategeko agenga imisoro buriya hari byinshi byagiye bivugwa tubona ari ngombwa ko byahinduka kuko kandi igihe kirageze ikindi ni imikorere y'ikigo cya Rwanda Revenue buriya ntiyavuze ko turemereza imisoro buriya barimo n'imikorere yacu rimwe na rimwe twe tubona inabangamira abasora bityo rero tukumva dukeneye natwe kuvugurura ikigo byaranakozwe twamba bamaze kwemeza ko ikigo kivugururwa ubu twatangiye kubishyira mu bikorwa tureba cyane cyane cyatuma tunoza imikorere yacu ngarutse rero ku mavugururwa ngira ngo murabizi ko Leta y'u Rwanda yihaye ko mu myaka 2025 twazazamura uruhare rw'umusoro ku musoro rusange w'igihugu cyangwa kuri GDP kuri uyu munsi twa turi kuri 15.18 uruhare rw'umusoro kuri GDP cyangwa se ku bukungu bw'igihugu ubu rero intego ni uko kugeza kuri 2035 twakageze kuri 21.5% ni intego itoroshye muri iyo ntego rero nk'uko nababwiye buriya dufite iyo gahunda navuze igihe giciriritse izareba cyane amavugururwa ya ngombwa iyo mavugururwa ni uko dukeneye kureba cyane imisoro
ngira ngo tuze kuyagaruka twinjiremo nagira ngo twinjize gato abantu mu kiganiro muri mudu y'ikiganiro hanashingiye ku mpanuro mwavuze ko namwe mbona ko ari impanuro zikomeye z'umukuru w'igihugu Honorable Munyangiye Théogène uri umudepite ariko uri n'impuguke muri ibituganiraho bijyanye n'imari n'iki ariko nawe ubora komisiyo y'ubukungu mu mutwe w'abadepite Perezida Kagame mbere yuko avuga ari ajambo aravuze ati inzego zibishinzwe ntabwo zabingejejeho ariko ni ibintu numvanya abaturage babingejejeho muri izo nzego hari igihe abantu batekereza n'abadepite hari igihe batekereza na reveni ministeri zibishinzwe zitandukanye mwebwe kumva ari ajambo umukuru w'igihugu yari arivuge none mu nteko ubwaryo agatanga n'umukoro mwabyakiriye mu Ni impanuro twakiriye neza kuko ibyo yavuze twanavuga ko hari n'ibyari byarabashije gutegurwa nk'uko yarabivuze komiseri w'imisoro komiseri mukuru hari nk'itegeko ryiga uburyo basoresha ryari ryarahageze mu kwa 11 ku mwaka ushize ubu ngubu komisiyo bireba irimo iraritegura ariko noneho tukavuga iyo byamaze gufatira iya ntera nukusubiramo wenda niba bari baratekereje ko ari ingingo nkeya zakwigwaho tukavuga ngo ariko natwe tubimenye neza hari n'ubushakashatsi bakoze nabwo babuduhe tuburebe turebe uko ibintu byaba byibaze Rwanda Revenue muri urebye ni na ubwo ni ministeri wenda ishinzwe polisi cyangwa na Rwanda Revenue barakorana hari ibyari byakozwe hari ibyari byakozwe ubwo twabireba tukari biko twabyihutisha natwe ariko hakaba hari byo tuba dusanzwe tuzura bizi ko dusura amagane abaturage nibura kabiri mu mwaka hari imisoro imwe byaragiye igaragazwa ko ishobora kuba iri hejuru ariko noneho iyo tubonye bifashiriye ntera ni ukuvuga ngo noneho yose tuyirebe isanzwe ibangamira abantu niyi akabaho no kongera guhugura ubwo bavuga ngo tuvugurura ariko tunahugure n'abaturage kuko hari igihe hazaho n'ikibazo cyo kwitiranya amahoro n'imisoro nabyo bikaba byarebwaho ariko rero tukanavuga ngo n'ubundi gihe cyabakinageze iyi misoro imaze imyaka 2031 tugezehe twivugurura no gukora izindi nyigo zihwanye n'umurongo wa politike y'igihugu tukavuga ngo aho tugiye kwerekeza inshingano zo guteza imbere igihugu ariko rero tunareba tujye tunabifata uko turi mu gihugu kiri mu nzira y'iterambere urumva ubwo niba tuvuga ngo mu myaka iri imbere abikorera bari bo bazaba basa nk'aho ari bo bayoboye ubukungu nabo ubu ngubu bakeneye kwiyubaka niyo mpamvu rero amategeko bagomba gusubirwamo kugira ngo twubake abikorera bihigishwe bakangurirwa ibyo gukora ariko tutanabavuna nta mugogoro buryo umuntu yakura abakeneye kugenda atera imbere nyankunda guha abantu urugero nkiri umwana ku myaka 6 navomeshaga akantu k'amaritiro 3 ku myaka 10 ngera ku maritiro 10 ku myaka 15 ngera ku maritiro 20 none ubu ntiwajya njye navukiye musozi amazi ari munsi ariko ibyo ngibyo ni inyigisho tuvuga ngo kubake dukwa umuntu tumukoreza umuzigo w'icyo ashoboye kwikorera ureba ubunini bwe ureba imyaka ye byose twe kubishyira mu gatebo kamwe ndumva amaherezo ariho bizagenda bigira ndashaka ko tuza kwinjira mu mavuguru yakeneye nyirizina Emmanuel Habineza umuyobozi wa BDO ikigo mu by'ukuri wampoza umbwira ko kiri muri bitanu bikomeye mu bujyanama mu by'imisoro hano mu Rwanda nabo mfite umwanya mwiza ariko reka nkubaze kuba bigeraho umukuru w'igihugu abivuga kandi akabivuga ubona ashaka ko abaturage bumva ijwi ryabo rikumvikana ubwo hagati aho biba byaragenze gute nuko baba barabuze uruvugira aho babivugira wowe bagira inama iki kintu bari bafite ijwi babikubwiraga hari undi rwego ubona bayivugiramo iyo bakugishaga inama wabwiraga iki murakoze ubundi imisoro aho ivukegera ku isi hose ni amategeko ajyaho agenga akora nka regulation abari adapte kuri ekonomi runaka kandi ekonomi ntihagarara iyo rihinduka muziko u Rwanda rwabaye igihugu cya mbere cyangwa icya kabiri mu myaka ikurikirana ku mavugurura mu bukungu uko abavugurura mu bukungu hakenera indi barometri ikindi kintu gipima ubwa bukungu umuteko ry'imisoro ryari ririho 2005 yihindwa 2015 ntiyari rikiyadapte kuri ya ekonomi ko yarahindutse
iyo nyakwa president wa Republika ahuye n'abaturage bakawumbwiraho kuri za mismatch amategeko arahari ariko ntakenye naho turi twebwe uko abaturage yumbwira ariko hajinze wabaciyemo arababigeza mu abageze igihe bibazo mu rwego rw'abadepute muri ministere ariko rero twatugeraho hari nawe bivugira mu nzego zabo z'abikorera nzego z'abikorera nacyo twatubuje nzego z'abikorera ariko hari nkaho twetunganira abatubazi ibibazo twafashe kubivugana na Rwanda Revenue bikaba ari ikibazo kiri ku muntu kuwundi ariko ugasanga hari igihe cya kibazo kimwe gihuye n'abantu nka batatu cyangwa bane cyangwa se ikibazo kimwe kikaza ari ikibazo cya system ubona ko abantu bose bakigiraho ikibazo icyo gihe tuvugana na Rwanda Revenue n'ubundi ngo ariko hari ikiniki n'iki kibazo cyagomba kwigwaho kikakosorwa ayo guhindura itegeko nabwo ntabwo ari ikintu gikorwa umunsi ku wundi bisaba inyigo bigasaba kureba abaturage kuko n'ibiza mu rya burya bishyize mu gaciro ikibazo cy'umwe cyaba gikemuka gitera ikibazo ku wundi bakaza kuringaniza kuko umusoro uko uwishyura hari ubufata hari cyangwa umaza kindi ni sisiteme ihora ihinduka hari igihe biba itegeko rikaba ritajyanye n'ubukungu ubukungu bwateye imbere burusha itegeko cyangwa buri inyuma kurusha itegeko n'abantu bishyura bakaremerwa cyangwa se bakoroherezwa kubera ya dinamike bayo muri ekonomi murakoze cyane ngira ngo abadukurikira mbabwire yuko ikiganiro ku mavugurura mu bijyanye n'imisoro turaza kubwizanya ukuri dushyire ku munzani kuko aho tugenda hose muri Kigali abaturage barishimye bishimiye imihanda myiza amashanyarazi no mu Rwanda hirya no hino mu gihugu ntatwa aho dutuye tugenda tubibona abaturage byibura barakubwira bati nubwo twasora ntabwo tumeze nk'ahandi aho umuntu atanga umusoro ntabwo icyavuyemo icyavuyemo kiragaragara ariko amajwi yabo nanone akomeza kuzamuka bavuga bati nyamuneka inzego za leta zishinzwe ni mutwumve reka muve nk'abaturage uko babona ibyo babona bisa n'ibibagoye kugira ngo wenda bibe byakitabwaho nabyo ikindi kibazo ni kuri valuation icyo nacyo dukunda guhura nacyo ugasanga bitewe n'uwo wasanze uwo munsi w'umuduwaniye uhari akakubwira ati ariko hari mugenzi wawe wazanye kino gikoresho ubushize yakizanye kuri miliyoni icumi we kuki wakizanye kuri miliyoni imwe ukamubwira uti ariko ntabwo twaranguye hamwe n'amabrands ntabwo ari zimwe ariko bitewe n'imyumvire y'uwo wasanze ku izamu ugasanga mu by'ukuri biratugoye cyane turasaba aba Rwanda Revenue cyane cyane niyo dukunda gucakirana nayo abana yashyize mu muhanda bagenda badufata bafata fagitire zacu bavuga ngo twanditseho make twanditseho make twanditseho make icyo kintu njya nibaza ngo se Rwanda Revenue ivuga ko twanditse fagitire ya make yishingiye kuki barashaka tujye dushyira hangahe ese bavuga ko ari make yadushingiye kuki ko n'impamvu dusanga ko twashyizeho ayo mafaranga batazemera amafaranga dusora ku musoro bayabarira ku idolari ni ukuvuga ngo niba ntumije ibintu mu Bushinwa biramara y'ukwezi transport imara ukwezi biza bimara amezi abiri nibajya kunsoresha bazasoresha ku idolari ry'uyu munsi nasabaga rwose ngo batwihanganire badufashe turi mu bihombo bajye bagusoresha ku idolari bishyuriyeho hariya byibuze cyangwa se bashyireho igiciro fix cy'umusoro bidahora bihindagurika hari ibintu rwose mukora nk'igihugu cyisobanukiwe n'abanyarwanda n'abanyarwandakazi twisobanukiwe bidakwiye ugahuruza umuntu kuri moto yateze cyangwa atihagarara nyereka rwose ntabwo biri smart ntibabikore ariko bagira uburyo bwiza babikoramo nkange wamucurujeho mfite IBM ese iyo stoke ninjijemo nyuma y'igihe runaka wenda ikirimo bafite uburyo bashobora kubicekinga bakabikora ariko badatwaye umwanya cyangwa natwe ngo baduteshe agaciro umuntu ayubaka inzu yareba imisoro bamusaba yareba gukodesha akumva rimwe na rimwe umuntu aba afite inzu nziza yashakamo amafaranga nk'inzu ifite yo hejuru ukavuga uti ibyiza ni uko nyigumamo nkakodesha kuko nintanayijyamo amafaranga yose nzakodesha leta izayatwara ugahitamo kukodesha iciriritse ya yindi ihenze ikayavamo kandi yari kuva nk'imisoro kubera ko imisoro iteka yakwa iba ari myinshi cyane murabumvise komiseri mukuru w'ikigo cy'imisoro n'amahoro tunabashimira yenda n'umwanya mwaduhaye si abayobozi benshi bo ku rwego rwawe dutumira ngo bitabire nk'uko mwebwe mubigenje cyangwa mubigenza ariko mwumvise bimwe mu bitekerezo by'aba bacuruzi mu by'ukuri yubumva ntago banga gusora barabishaka ariko bakavuga ko hari ingorane ushingiye kuri ziriya ngorane n'izindi wenda batavuge aha ni ibihe bibazo mubona namwe mwemera yuko biri mu misoro kuri iki gihe mubona ko bikwiye guhinduka ngira ngo navuga ko ibibazo urebye ni ibibazo bishingiye ku migirire y'abantu kuko
ubwo ndafata uruhande rumwe abakozi ba Rwanda Revenue iyo bavuga ari akenshi ubona ko hashobora kuba abantu bitwara nabi iyo bagiye gusutya gusoresha kuri imirimo yacu hari uwo tutashyizeho hariya ngira ngo kabacitse avuga ko Revenue aho kwitwara nk'abafatanya bikorwa mu iterambere bifata nako na police n'uvita itakitwara gutyo ubwo wenda ni sinzi uko wabita bakunda kubyita nka police mu ndimi z'amahanga ariko two kubivuga kuri police hano kuko bishobora kuba bitandukanye na nyinshi navugaga hari abakozi rwose bashobora kuba bitwara nabi ariko ibyo ni ibintu tumaze mu gihe ari none navuze ko tujye gukora amavugururwa y'ikigo kugira ngo turebe icyatuma n'abakozi bacu barushaho kuko turashaka mu by'ukuri ko ikigo cy'imisoro kigira mu gusoresha isura y'ubumuntu muri make umusoro ugira isura y'umuntu cyangwa se human face kuko uko twitwara rimwe na rimwe mu by'ukuri nibyo bivuna n'abaturage cyangwa se n'abasora babigaragaje hariya mu kanya uko twitwara ariko ku rundi ruhande turebe noneho n'uruhare rw'abasora hari uwavuze ibijyanye na valuation ibijyanye n'amafakture bakora atuzuye dufite rwose bimenyetso na case z'abantu benshi cyane umuntu aragenda niba yaranguye nk'ibi bikombe ku mafuku idolari rimwe akaza akaridekara ku zero wenda n'ibice bibiri ko ariko yakiguze kandi dukunze no kuba dufite za pdf finance kuziba zihari rero mu bicuruzwa byinshi dufite rwose ingero zifatika z'abantu baza bagahindura fagitire ukabona nka fagitire yanditse yo mu Bushinwa ikaza yanditse mu Kinyarwanda ubwo umuntu w'ubu ngo dukora nuko turebe undi wazanye ibisa n'ibyo kugira ngo tumukore evaluation ikwiriye uyu munsi ikibazo cya IBM cyari gikomeye cyuko abantu benshi barayirwanya kandi mu by'ukuri IBM ntabwo isoresha hari abantu uyu munsi tumaze iminsi tubibona rwose ukamuha nk'amafaranga 10,000 akandika 1,000 kuri fagitire ibiciro by'ibicuruzwa tuba tubizi ntabwo ikiro cy'isukari wavuga ngo ntabwo turakizi muri rusange ku isukari gura niba isukari gura wenda nk'1,500 ugafata umuntu afite ikiro cyanditseho amafaranga 100 nuko rero ngira ngo ahubwo ikibazo ni imigirire y'abakozi bacu ariko hari abavuga ko nk'iyo yakoze order bigatinda igiciro yaguriho gishobora no guhinduka mu by'ukuri ntabwo iyo bitinze buriya arakiza natwe dufite ukuntu tubira abakozi mpuzamahanga dufite rwose da system zitubasha kumenya ku bicuro ibintu bigura nubwo byaba byaratinze ubwo agiye muri value nako muri inflation y'amafaranga byo ni ibintu byose bifite kuzafakture zigenderwaho ariko ngarutse wenda mu buryo rusange turabizi ku bibazo kuko bihari mu bijyanye n'imisoro cyangwa se no gusoresha gusana babira ko ngura bivuze dufite intego y'igihe donc strategie z'igihe gito kubakorwa za reforme zituma cyane cyane turushaho kongera abasora ndetse no gukurura abashoramari nagira kuri iyi raundi y'ibibazo cya kabiri tubaye tuvuge ibibazo nyabyo bihari noneho ibyo by'ingamba bize nk'ibisubizo nibyo rero navuga ngo ibyo mwamenye ese mufite uburyo mumenya ibibazo ko iki kitarimo gikora neza feedback ama mufite ni iyihe ko twabonye byarageze ku mukuru w'igihugu mwebwe ko nimwe mwakabaye mutanga mukaje inama kuri leta nimwe mubikora ibyo muzi nk'ibibazo bigoye abaturage umunsi nibihe ibyo mushobora gukemura nka revenue nibihe ibyo mushobora gushyiriza inzego nibihe so turazibona kuko tugirana frame kuko yabivuze Emmanuel aho duhura n'abajyanama mu by'imisoro rwose batwereka ibibazo byaba ari mu mategeko tuhura na private sector icyo navuga gikomeye muri imisi ni ikibazo cya VAT refunds aho abacuruzi rimwe na rimwe dutinda kubasubiza amafaranga ya refund navuga ko duhereye vuba mu kwezi kukari kugeza mu kwa 12 twari tumaze gusubiza abacuruzi miliyari 45 kuri zingahe mwagomba kubasubiza uyu munsi dufite 31 tutarabasubiza miliyari ubwo nubwo mabyose hamwe ni hafi miliyari navuga hafi 80 izo 31 rero byatewe cyane cyane n'ikibazo cy'uko twakoze sous-estimation yayo dufatira kuri vete twakira akatubana make noneho wareba naho tugeze mu yubahiriza ryo gukoresha IBM ku bacuruzi nyine batanga VAT ubu ngubu ntabwo dukeneye gukora audit duhita tumenya ngo kanya umuntu ukeneye kubona refund ariko nacyo ni ikibazo twaganiriyeho ku buryo Minicofin igiye kutwongerera amafaranga twafatiraga ku buryo rwose ari ikibazo cyo gukemura ko nako kiraduhangayikishije kandi nacyo nyakuba perezida kuko yagitangiyeho umurongo ku buryo nacyo kiri gukemuke mu gihe cya vuba murakoze honorable munyangeyo tugeze ku bibazo nyirizina nyabyo
icyo bita sinirushaka kwibwa mu ndimi z'amahanga ibibazo nyabyo nyabyo bihari mu misoro mu hagarari y'abaturage mu abahanga muri ibyo ibyo mubona nk'ibibazo uyu munsi ni bihe umuntu atabifashe mu rusange wenda hari imisoro ireba abaturage benshi kurushaho hari ireba abacuruzi banini nabo bafashe ubukungu bw'igihugu ku buryo bahungabanye nabwo buhungabana ibibazo nyabyo mubona mwebwe ni ibihe bihari uyu munsi urebye ibivugwa icyo baba bifuza mu misoro yahindurwa wenda reka tuvuge nk'ureba abaturage benshi nk'umusoro ku mutungo utimukanwa burya hari igihe ushyiraho itegeko ariko nyuma y'umwaka ukabona ko wenda hari igice kimwe cyangwa mu bisobanuro warahawe kuko buriya nta musoro uvugururwa nta nyigo ugasanga wenda harimo ikibazo tuvuge nk'umusoro ku mutungo utimukanwa ibi by'amazu umuturage arakubwira ati urebye ubamo imisoro itandukanye hari uwo ku butaka icyo kibanza iba iriho urengeje miliyoni 20 yishyuraho TVA hakazaho noneho naririya zero n'ibice 5 ku ijana ku nzu y'ubucuruzi na rimwe ku ijana ku nzu yo guturamo noneho tuganda ngira ngo zero n'ibice 2 cyane cyane inganda noneho tukavuga tuti igihugu ubundi kiracyakeneye amazu nk'uyu urebye n'igishushanyo mbonera cy'umujyi urabona ko tugikeneye amazu hari muri za miliyoni 50 z'amadolari miliyoni 40 none wenda twihe nk'urugero wenda rw'inzu ya miliyoni 10 z'amadolari ubwo ni miliyari 10 urebye hafi aho ngaho warangiza ukavuga uti mu ku nshuro ya kane iyo ndi maze imyaka nk'ine nk'ubu ngubu aho zigeze ukaba washyiraho umusoro yakwishyuye imporo katifu ariya babandi bose bishyura yewe kubera iyo ngiyo ari na nini yishyuyeho na TVA ariko hakazaho uriya wa zero n'ibice 5% ni ukuvuga by'agaciro kayo ubwo haba hiyongereho miliyoni 500 kuri miliyari ijana nimara imyaka 10 cyangwa 20 imisoro zawe umaze kubona urumva rero aho ngaho urebye haba harimo ikibazo icyo baba bifuza ni ukuvuga ngo ariko nta cyavugururwa tugiye muri bya bice by'icyaro wenda hitwa ngo ni mu mujyi kandi hataragera umujyi wenda ukareba nka hano hakurya za Ndera ukaba wareba hakurya za hariya hakurya za Kabuga ugata wenda se umuntu winangiye wanze kugurisha ikibanza ahantu hagiye mu miturire ugatangira ukaba wamubwira ngo yishyure umusoro ku kibanza kandi wende hakiri ibishuge aho ngaho naho urebye n'umurongo watanzwe usanga rimwe na rimwe nyakubahwa Sije arabizi ahantu hataragira ibikorwa remezo ntabwo ubundi hatangira kwishyura iyo misoro ariko ugasanga izibanze zirayiciye aho ngaho rero noneho ugasanga kandi zibanze nazo zikeneye icyo bita own revenues uravuga ngo namwe mushakemo amafaranga urebye icyo ngicyo icyo ni ikibazo kigomba kwigwaho itegeko rikaba ryavugururwa tukajya tunagerageza gukora umusoro hari tukajya tunagerageza gukora tugafata ibyemezo hari abantu ngo bemera bagatandukana n'abagore babo badatandukanye mu by'ukuri ariko kugira ngo boroherwe n'uwo musoro indi mitungo ngo bakayandika ku bana wapfa icyo sinzi niba ibyo bintu mubi wapfa wa mwana akavuga ati nanjye ndagutwaye umutungo data yarawundaze kandi mu by'ukuri yagira ngo yo kugira imitungo myinshi asore ejo bundi twarabivugaga undi mugenzi wawe wabimbajije hari igihe nanone usanga muri sosiyete ushyizeho umusoro ugasanga abantu batangiye kureba uko babivamo wa mugani niba mufite inzu ebyiri reba abantu barasazanye nanjye ndikoze n'umugore uti tugiye mu butabera tutandukanyije umutungo kugira ngo umwe agiriye n'undi ye ariko noneho wagiriye gatatu cyangwa wenda ntitwagirije uwo yanditse ku mwana umwe mu bana batatu ufite ejo bundi wakwitahira umwana ati ihererekanya ububasha rya ugasanga noneho abandi bakavira mwaho abandi ugasanga noneho bikuru iki bikaba byakurura amakimbirane mu miryango ibyo rwose nta niko kuri ubwo rero muri aya mavugurura CD yavugaga ndetse n'aya mategeko arimo akora uretse kuri iryo ritari ryaza ni igihe cyo kubisubiramo bikaba
byakorwa neza bwana Habineza navuga nti wenda tugeze noneho ahawe noneho nyaho nyirizina imisoro ibibazo mubonamo ni ibihe kuko abaturage twebwe tuvuga mu mvugo isanzwe yacu y'abaturage ndetse ari umuturage wumva we atumva ari impamvu agomba gusora ariko ngira muri kiganiro nta muntu tuzagushishikariza kudasora kuko wa mugani Reveni yamaze kutwemeza yuko nta misoro nta mahoro amahoro yahungabana mu muhanda nitwabona amahoro nitwabona byose nitwabona ariko none tubwire no nk'impuguke ibibazo urabibona he wowe murakoze ibibazo urebye neza biri mu giciro bitatu bidafite aho bihuriye ikiciro cy'ambere ni tax rates kuri yavuga ngo rimwe kwijana n'uko tukwijana 15 kwijana ibyo bishirwaho hamaze kuba inyigo nakwita makuru ekonomike aya mafaranga azavahe azabavunje iyi service yatanzwe aho hatari mihanda ntiwajya kwacu umusoro ku mutungo rate ni kibazo kwacyo muri competition z'igihugu niho bagabanya rates z'imisoro nadiwe kuganya imisoro byasobanuye ikindi kintu mbere yo kugenda turi kuri rates cyangwa ku bipimo by'umusoro araho ubona biri hejuru ushingiye kuba wakira gose gose mu bibazo tubona n'inyo twikora rwacu ko dufite abakiriya benshi dukora aho inyigo nko mu nyigo dukora usanga umusoro ku mushahara bita TPR harahantu usanga aho ubaye hejuru 30% n'umuco tukwijana nubwo uyu musana amavugurura yabaye ejo bundi azamura aho bahera bafatira ariko ubona nk'umuntu usora umusoro ku mushahara n'umuntu ukora ugite iki yasoze ukora ugite iki yasoze ashora make kuko hari amadepense bamukoreramo usora ku mushahara batamukoreramo umukozi wanje utuye ni gitarama imuhanga kuko akori wanje afite tax buri munsi iyo depense ya transport depense y'akazi n'ubundi iyo uza kuba wikora ugite cyawe iyo depense y'idekara nka modoka yawe nk'ako nakantu yugashize kuri large scale umva ko usora umusoro umuremereye ariko na rate 30% ariko abakozi ubanza batabyumva kubera ko baba baramenyereye ayo ngaya nuko umukozi ya negosiye yandikisha umushahara net iyo hahindutse ikintu ku musoro ni umukoresha wumva ubwo buremere kandi iyo umukoresha atanze amafaranga yakoresha ikindi kintu cyo kizatanga umusoro n'ubundi ntabwo umusoro utakaye ubundi ku isi hose hari tendance yuko hari n'abirinda kuzamura abakozi mu mishahara batinya umusoro ubundi ku isi hose hari tendance yuko imisoro umusoro ku musaruro income taxes ugabanuka ahubwo bagacira umusoro munini kuri consumption uwo ni umusoro justifié nanyoye amazi niba ntayanyoye sinsorera ya mazi uwayanyoye arasorera ya mazi ni umusoro uri afakiyeti mu kucyo ndi gukosoma izo ni rates hari amavugurura akenewe aterwa n'ibibazo by'amategeko ku buryo umusoro usoreshwa ari tubwiye rate kuri TPR undi musoro rate kuri TPR ikibazo cya rate rate kuri corporate income tax ni 30% urebye muri sous region dufite rate zijya kungana ariko kweze competition y'uko kindi naryo umusoro wanyaho utangwa ntugera kuri 25% uya nko kuri 22% mva naho hari ivugura rikenewe barebe neza ngo umusoro agombye gutangana ute cyane cyane umusoro utazavuna Rwanda Revenue kujya ku verify ngo mbese ayo batanze yariyo ko system hari uyu munsi toyiri hejuru iyo toyiri hejuru ibyo honorable yavugaga bigatuma wa muntu usora ashaka amahirwe yo kudatanga menshi yamwe yo kudatanga menshi Rwanda Revenue ntabwo ifite capacity yo kujya kogita abantu taxpayers bageze ku 30,340 ntageza bishobora nubwo ngo wa musoro washize hejuru wakanze abantu baguciye muri nkumye ntuzabasha kubasangayo ushatse baboroheza ukabaca make ahubwo abantu bose bakazayatanze nyaruka tujye ku kindi gipimo cy'umusoro rero ikindi gipimo cy'umusoro ikindi ibindi bibazo aho biri ibindi bibazo aho biri ntago ari kuri gipimo cy'umusoro ni uburyo umusoro usoreshwa icyo ta procedure y'umusoro uburyo zimeze usanga zikeneye amavugurura ubwazo amategeko akurikije procedure urugero niba hari itegeko rivuga ngo umuntu adasubizwe TVA kubera ko uwo yayahaye ajya kugura we yayatanze ushize obligation ku muntu utari target hari hari umuntu wavuze ngo bafata umuntu kuri moto bakamukuraho ngo twereke IBM mu tegeko nta hantu itegeko rivuga ngo wa muntu waguze nta tegeko rimuhamya ko adafite IBM itegeko rihana wacurujije kuba atatanze IBM umva icyo gihe nubwo se procedure ya control ariko target irahushijwe
ubwo ni procedure na hizi ingeo za procedure zigenya zifa uvuga ngo mu Rwanda byo ngiye kudekara umusoro ni self assessment ni njye uvuga ibyo nemeye wamara kubigenzura ukanyereka ibitari byo ariko uko systematization igendiza automation igendiza usanga database ya Rwanda Revenue ishaka gushingirwaho ngiye na ngiye nkoje assessment muzi ko yamaze ndayaguza amafaranga 10 umuntu akamye ngo ariko muri system yacu handitsemo ko wagombye ko yaguze 100,000 urabanza ukimenya nkabwo ibyanjye hanyuma kazaza kumgenzura umbujije kudekara cyagihe bitumye nkora iki ndaguca muri 10 ni ubiteye aya no mateka ya procedure imisoro isoreshwa ite harabikiri cyagatatu imikorere cy'ubwayo ubwo no muntu iyo duhuye n'umuntu uhagaye Rwanda Revenue mu karere ka Nyabihu ujya kubuza umukecuru ufite umufuka w'ibirayi ngo nagire IBM ubwo ni Rwanda Revenue babonye icyo gihe ni Pascal babonye ni ubonye Rwanda Revenue bari kubona ariyo comportement ya wa muntu iba itameze neza igiye kwangiza Rwanda Revenue yose umva ko izo nzego eshatu zose zikeneye reform reka nkubaze kimwe kuri ibyo honorable ratubwiye ku misoro ku mutungo utimukanwa kenshi usanga ari mu itegeko ry'imisoro yego inzego z'imitekerereze igereye abaturage iyo urayivugaho iki bira bipimo uko bimeze none hari n'abavuga batari ko niba afite inzu ya mbere nkaba ngiri ya kabiri uko ni uguteganya kwanjye niyo masaziro yanjye ikindi bakavuga bati niba nubatse mu gihugu nkagira minze eshatu cyangwa enye ubwo icyo gihugu kindi ku mutima icyagitera nanjye nzarwana kugira ngo nkirwanire none ikindi cya gatatu bakavuga bati market value kumbwira ngo ninjye nivuge market value y'inzu yanjye ntabwo ndi umuvalueta sinzi kugira sindi umugenagaciro harimo rate harimo nibyo bintu byose nkubwiye byo bivugaho iki eh harimo rate harimo procedure harimo na personality y'umuntu waje kwaka umusoro reka dufate umusoro w'inzego zimanze nk'umusoro ku mutungo utimukanwa ubundi umusoro urebye intandaro yawo nuko wa muntu hari service yabonye ntuye hano atari kaburembo ngombe kugira kaburembo n'usoresha ngo ndi mu mugi umuntu utuye Kimironko n'umuntu utuye Kabuga cyangwa umuntu utuye Gasogi ntago afite service publique zingana wabireba nawe ni ibintu bigaragara ninjya gusora mbaye nshoza service publique nabonye biranshishikariza gusora kurusha wa wundi uri ahantu atari service publique biraza guhura na ya procedure na comportement communication yo gushikariza abantu gusora ibaye ihindutse ikaba ntibe ya intimidation ikaba yo kwigisha abantu wa muntu usora ya reclamer ngo muri kusoresha menshi ariko atanga gusora ariko uburyo rate iri hejuru ukaza kumwaka musoro umwe timida bituma akora iki cyangwa se arivumbura cyangwa araguhisha bimwe uvuga ngo uhaye umwana wa mbere inzu waba witahiye batatu bakareklama ariko barampaye kubashatse kuguhisha habaye mekanisme koroshya byose na communication ikabaho ntabwo wabwira umuntu ngo nudasaba IBM nzakwambura ibintu ufite ahura mu intimize ariko umbye ngo iyo utatse umuntu IBM uzi uti kiki na wuje icyo cyari cyo umushize ukozera imiza nkozi y'umuntu uri kugura saba IBM at least ni garanti ko ibintu uguze byari byo uri kumwigisha nayo kuyoboka n'imisoro iraza numbye ngo nudasora nutagaragaza IBM n'ibyo ufite ndabikwambura araguriye ibintu by'igihumbi ntushaka IBM akwereke IBM ijana kandi ntibakontorora abantu bose reka tujye rero mu ariko icyo ngicyo yego ikiba kiriho ni kimwe Rwanda Revenue izo nyigisho uko zimeze yumve ko nayo ibikeneye abakiriya kandi benshi kandi beza kugira ngo umusoro utange neza ikindi natwe dufatanye kwigisha IBM ariko tukoze nk'amavuguruanya yo yaratangiye kubivuga bakakubwira batumva rero fata IBM yawe za comptabilité twakwakaga ibingibi ugiye gutanga amakuru nutanga igitevya niba uyirimo hari igitekerezo twigeze kuganira nawe tuti abantu ubundi bagenzurwa ibitabo byabo n'abantu bafite amafaranga arenze miliyoni 1,600,000 tukavuga tutari ko abo bandi ko n'ubundi utazabageraho wamubwiye uyu munsi yakwishyuye TVA uti dore andi nkurikije icyiciro urimo inyigo ikabaho ongeraho irindi rimwe ku ijana cyangwa abiri byitwe ko ari uba ufite ubwo bubasha bwo kuba wahitamo icyo ukoresha kuko abo ngabo abantu ntuzabageraho ikibazo rero baba banga ni iki
niba abandi bazanye ya fagitire wenda nkomeje icyo gitekerezo no kuvuga ngo abo ngaba ari hasi y'ayo mafaranga twakoze inyigo ivuga ngo rero nyishyura TVA yawe niba urimo urengeje miliyoni 20 ariko na buri gihembwe cyangwa buri kwezi wongereho aya ngaya biri twemeje mu nyigo yagaragaye cyangwa 3 turangizanyije nawe nta zindi accountability nzaza kukwaka kuko bitegeko riri ubu ngubu ubugomba gusaba wenda kubika ibitabo imyaka 10 rimwe na rimwe hari nigeze za computer zaba zashaje none se agiye kujya ashaka aho server yishyira tugiye kubyubaka mu Rwanda revenue ibyo byose ni ibintu byagenda bibigenda neza abantu be gutinya rwose iriya mashini ntabwo ari mbi ahubwira gufasha amakuru ku buryo utanzayo ngayo waba harahugeze ariko ibyo byose ni inyigo zigenda zibitwereka umuntu ntiyumve ko Rwanda revenue ikaba nk'umuntu wese uko acuruza abakiriya babo ni abasora hari uwo nigeze kuvugira ntariko ubu ngubu ibyo za leta twari turimo tuvuga ubu hari ibihugu bibiri twemera bisa naho babipanze neza tukavuga wenda Mauritius na Singapore tukavuga tutari ko babahagurukije ko muri batatu komiseri jenerali wo mu Rwanda n'uwa Singapore n'uwo muri Mauritius twumvise abashoramari 10 buri wese afite miliyoni 100 ubwo ni miliyari y'amadolari turabohereje mugende muri negosiyasiyo mu gihugu runaka bakoze isoko bumva ko mu Rwanda bahakoreye cyangwa muri Mauritius cyangwa Singapore byacamo bizi isoko bararangije bagiye kwiga ku kibazo cy'imisoro wa Singapore uteranyije wa musoro ujye uhangayikisha abacuruzi TVA n'umusoro ku nyungu ni 24% muri Mauritius ni 31% cyangwa 30% mu Rwanda turi kuri 48% icyo tumwihorere twe kukimubaza komisi ahubwo tukibaze wenda icyo gihe yazana bangahe ariko munyemerere yego twazana bangahe munyemerere mbahe imibare ngira ngo buriya ni byiza gukompara ibihugu ariko buriya buryo bujya ufite context yacyo ndetse na level navuga y'abasora babagezeho ni igihugu kiri mu nzira y'amajyambere ne buriya dufite abasora bagera hafi 300,000 irengaho muri abo 300 abasora 375 nibo baduhereza 58% by'umusoro wose dukolekta abantu baravunika cyane noneho dufite abantu bangahe 375 dufite abandi 845 bo baduhereza 12% by'umusoro twakira hose abandi 99% n'ibice birengaho bazana 30% gusa bivuze iki bivuze ko hari abantu badashaka kugaragaza ubucuruzi bwabo bagahera muri babandi batoya kubera yuko nyine harayo mayeri yose ibyo binagaruka kuri informal sector yacu ubucuruzi butanditse ni bunini cyane kurusha ubwanditse naho ntabwo nyirango nagiye kivuga ngo informal sector nta nubwo aricyo kibazo kuko barahari benshi banditse abo navuze baranditse 99% baranditse ndabwo ntabwo ari informal ikibazo rero kiri hehe naho rero mfite abantu ngira ngo ya compliance dushaka kugira ngo abantu bazamure imyumvire ahubwo hari abantu bavunika bake cyane bari 300 rero iyo tuzanye ziriya sisteme zacu za IT z'ikoranabuhanga ni nako IBM yaje icyo IBM dufasha ni uko buri muntu uko yacuruje iyo yazanye ibintu bivanye mu mahanga akabidekarara ko bikwiriye tuba tubibona muri sisteme kandi iyo bigaragaje agaragaza n'agaciro kabyo uko kigura aba yabigaragaje ntabwo azana ikintu cy'amafaranga 10 ngo uvuge ngo kuko kigurisha 5 ntabwo twabimenye Manuel yavuze turabimenya kuko tuba tuzi ko yakigadekara yakigiriza bivuga rero ngo tugufashe tuba tuzi ko kira kintu afite wacya koze icyo bita underpricing cyangwa undervaluation ikibazo cyo gyana fetina ngo noneho byo yavuze procedure uburyo babikora naho hari ikibazo kandi nabivuze turi gukora reform ariko ubundi gukoresha ikoranabuhanga mu by'ukuri ndashobora kuko ari imibare ukuntu kuva tubikoresha VAT yazamutse ukuntu umusoro ku nyungu byazamutse
ni ibintu by'ukuri bitanga umusaruro gusa wenda no kureba birakorwa bite kugira ngo hatagira abantu bahunga ubure abaturage bari muri iyo mudu yo kumva ko hari icyo bizejwe ko bizoroshywa ukomeje kuvuga amavugururwa watubwira wenda ibyo mufite kuko numvise ko no mu nteko komisiyo mwavuze irimo isuzuma y'amategeko yasabye ko habaho inama nyungurana bitekerezo ese murabona iki kibazo cy'imisoro y'ikeneye dialogue nationale gikeneye inama yo ku rwego rw'igihugu mwebwe propose cyangwa ibyo muteganya mwumva byajya ku meza y'ibivugururwa ni ibiki byahindura iki no ku murongo mukuru w'igihugu yatanze icyo navuga nuko nababwiye ko hari gahunda y'igihe giciriritse duteganya ko kugeza 2026 hari impinduka zakabaye vuba vuba zishoboka ariko turateganya no gukora izindi mpinduka z'igihe kirekire aho none tuziga buri musoro ko ukwawo tukareba ibibazo ufite dagakora ubushakashatsi ari naho kenshi nyango ngo tubikora tujya inama n'abandi bireba abajyana mu by'imisoro private sector ibyo ariko kigambiriwe no kugira ngo tugerageze no gukurura abashoramari tugerageze korohereza abasora ariko noneho bigamije kuzambura ubukungu bw'igihugu ibyo rero iyo dushaka kurebaho mu byihuse cyambere no kugira ngo nkuko byavuzwe bipimo by'imisoro harageze aho tureba ku isi tugereranyije nuko handi bimeze narevuze aho bageze tujye ku bipimo by'abari imisoro yo ku butaka ku mitungo itimukanwa ku misoro yavuze kuri corporate tax kuri TVA muri make turebe imisoro yose icyahinduka kugira ngo ariko dufite no gahunda y'igihe kigufi ikindi nuko tugira ngo twongere noneho abagomba gusora ariko batanga n'umusoro kwikwiriye abagomba gusora navuze ko dufite abantu 300 bariya bose bagomba gusora ariko buriya hari imisoro ikomeye dufite ni umusoro wa VAT ni umusoro ku nyungu ni imisoro no ku mishahara y'abakozi ha uyu munsi hari abantu bakoresha abakozi bahemba ariko batabasorera dukeneye muri hagikundi cy'abantu 300 ko tubajonjora tujye tubazamure bagaragara ku misoro yabo izo gusora turashaka ko umuntu uca VAT kuko itegeko rivuga ko ugeze ku gishoro cya 20 million ugomba kujya muri VAT ariko hari benshi babigeraho ariko bitagaragara ariko nakoresha akamashini ibyo tuzabimenya ni nacyo bari gutinya benshi agahitamo kujya gukoresha turamubona izo ni reforme cyangwa tureba mu by'ukuri hahinduka iki bijyanye n'ibipimo by'imisoro ariko noneho tunarebe ni bande bagomba gusora imisoro yihe bakiyongera bati icya gatatu navuga noneho ni ukwezi n'ibyuho kuko buriya n'amagendo aracyahari imigirire y'abantu buriya kenshi igambiriye kunyereza umusoro nabwo tugufata ingamba cyahinduka nkavuga rero ko mu mavugururwa akenewe navuga cya mbere ni ukureba nyine ibyo bipimo ariko hari n'ibyatangiye ubu ngubu twamaze kuvuga itegeko rigena imishahara ku buryo twazamuye ibipimo by'imisoro fatizo igomba kuba isonewe mbere yo guca umusoro ku mushahara ikindi turi gukora ni uko tureba naho tujya no kureba ku misoro ku nyungu z'ibigo n'ubushakashatsi mu by'ukuri bisaba dufite na nka drafts yabaye ubugizwe n'uko twakora consultation n'abiri bose kugira ngo nibura baduhe ibitekerezo kubyahinduka ariko hari n'ikindi kibazo gikomeye buriya dufite uko dukurura abashoramari hari ikintu twita tax expenditure ni amafaranga leta ishora mu gufasha abashoramari cyangwa se kudasora niko nabivuga mfite ni ukuvuga iki ni ziriya exemption dutanga ziriya exemption nazo zitera icyo gikomeye cyane harageze rero niba tugabanya ibipimo ko n'abahabwa ziriya exemption n'ibindi nazo zigabanuka kuko hari icyo turi gutakaza hariya so ikindi ngira ngo navuga wenda navuga ni uko mu rwego mpuzamahanga ubu ngubu hari ibyo turi gukora natwe nibura tugire ngo twasoresha buriya dufite abashoramari benshi baza kampani ziri international ziriya kampani manwara nazihagarare nyinshi ni abantu bari hayi cyane ibintu bya tax planning buriya batwiba umusoro cyane bafashijwe rimwe na rimwe n'abagira inama mu kubafasha ubu rero dufite gahunda rwose yo gushyiraho ingamba zatuma dukumira uwo musoro turi kubura kuko bo babikoresha batisha amategeko ariko nayo turi kubikora muri gahunda ubu turashaka noneho no kureba icyatuma dusoresha ibikorwa by'ubucuruzi bibera kuri ziriya mbuga nkoranyambaga ziriya za platform z'ubucuruzi hari amaserivisi menshi hatangirwa tudasoresha uyu munsi izo ni za reforme turimo turi kureba kuri VAT twavuze
buriya umusoro wa VAT nitwegwe baduhagutwegwe twesenye nawe hano abaguzi nitwegwe buriya abacuruzi bo turabasubiza nyine nubwo dutinda ariko turabasubiza ariko ngiyewe ku mushahara wanje nishura umusoro ku mushahara najya guhaha akantu kose bakancu umusoro wa VAT ngiyewe rero turi kureba ni gute VAT kuko buriya VAT ikenesha abaguzi yafite twegwe abacuruzi baturage ariko leta ikeneye aho twabarebera nabo kugira ngo turebe ubu rero hari gahunda ya mbere nuko mu mushinga dufite wa VAT turashaka kureba nubwo tuzaba n'ibipimo turashaka kureba ikintu cyitwa VAT rebate. VAT rebate twabiganiraho kenshi na honorable ni amafaranga tuzajya dusubiza umuguzi wa nyuma kuri VAT bamuciye ariko icyo tugambiye ni ngo noneho yitabire kwa kana we IBM ariko wana nige no gukora saving kwa amafaranga tujya tumuha harukunze yatubahereza directly bakayabona murakoze ngira ngo iminota ntaga inkundi yereka mbahe iminota 22 bwana Emmanuel mbahe iminota 22 wowe ni hehe ubona impinduka zikenewe nizihe wenda twabikomojeho icyo wa proposal nk'umujyana ama n'icyo wenda hano ntago turi bukwishyure turanagushimira ko wemeye gutanga ubujyana makubuntu murakoze nkuko CG yabivuze ngira ngo kuya navuze ko hari impinduka mu tax rate impinduka muri procedure no muri comportement ya tax administration uyu munsi tuvuye ngaha abaye impinduka cyane mu buryo abakozi ba Rwanda Revenue bifata byahindura ikintu kinini cyane kuri ya reclamation z'abantu niba ufashe umuntu komfata buri muntu ufashe komfata nk'umujura nayo umushyiramo umutima w'ubujura nubwo atakwibye icya kabiri kandi cyo kiba cyoroshye ko iyo ni procedure interne no guhitura abakozi babo haka mekanisme yuko abahana umukuzo tanze service nziza parti ya kabiri procedure naje ntawe isaba inyigo nyine cyane umusoro usoreshwa kuti mekanisme nizi harimo challenge ebyiri ya mbere kugira abantu basora kwa benshi ya kabiri ukagabanya uburemere bwa kwa gusoresha ubindi procedure ipose se kuba basora bakingana kuri yako numvise ari bake cyane urabona bipfira he hahinduka iki asiyete fiskara abantu bashyiramo ni bake cyane reka tuvuge ko ari nini aho ugiye kibazo ni ingero uri muri asoro kwingana niyo uvuze ngo abantu 300 bagombye gusora abantu 300 gusa niyo basora 60% y'umusoro winjira mu musanduku ya leta ubwo hari abantu benshi cyane banditse bagasora umusoro kwiriye kandi bose bakora kandi hari ikindi kikomeye kiba kigaragara nuko uko umusoro usoreshwa nabi utuma wundi usora neza avunika muri competition kuko udasora neza aciga icuro kiri hasi hari impinduka zigiye kireke nyize zo guhindura tax rate byo bisaba débat na makide makore économique ari yo guhindura procedure nuko no kwihitura bakoze uburyo bakora ubuse nk'umuturage amaze kwishyira ku myanya ko hari ikintu giye guhinduka ko numva bizatangira rya urumva ari ibintu byatangira rya yakitega iki mu gihe cyavu nejo bundi hari CG yasohoye iteko rya rasosese akantu basora iminsi ibiri ikurikira asora CG rule yo kuvuga ngo babantu niho basora iminsi ibiri ahubwo hari iminsi 15 umva ko impinduka zihoraho uretse zibaye kuri kamwe munsi ntabwo zizahagarara zizakomeza zihoreho hari ziri muri parliament hari ziri gukoraho inyigo ariko hari byibanze byakorwa kwigisha abantu gusora byaruta cyane kubahutaza ngo basore honorable munyangiyo ni iki kikwiye guhinduka mu maguru mashya kuko umukuru w'igihugu wabibwira inzego zose twebwe tunasesengura n'ibya politiki tunareba kuri agenda politiki ubu turi muri 2023 2024 hari amatora y'umukuru w'igihugu hari ibyo umukuru w'igihugu aberemerera abaturage hari icyizere bamufitiye ari nayo mpamvu ntekereza ko bagikoresheje bakakimugaragariza byanze bikunze hari ibigomba guhinduka mbere y'icyo gihe ni ibiki ubona byakihutirwa mbere na mbere byakorwa nande mu gihe kingana iki twese dufatanyije ariko hakabamo kuri no kwihutisha ibintu kuko hari igihe umuntu atangiza umushinga runaka akavuga atari bwo ari njye wawutangije noneho ngiye kwisubiraho nikosore tujye kumva uko isi izenguruka ko ibitekerezo bivuka buri munsi ku wundi ni ibintu twakorera hamwe twese tugiye inama ku buryo bwagutse kandi ntacyo duhimba hari ababikoze bigenda neza ariko cyane cyane tukajya dushyira imbere inyigo itomoye ariko ntituyikoresha abanyamahanga abantu batazi umuco w'abantu buriya ni ikibazo ntibaba bazi izindi nshingano ugira kuko niriya twavugaga ari ibyo by'inyubako hari aho ibihugu bizirimo pays scandinave
bagezeho bagera ntabwo bari mu nzira ntabwo barimo bakura si wa mwana nakubwira gukura bari bagezeho bagera Amerika kuzamuka rimwe ku ijana mu bukungu cyangwa kumanukaho gato bafite aho bageze bari ni bihugu byateye imbere ubwo rero tujye mu cyiciro cyacu abariho twishakira dushyireho ibipimo bibereye umunyarwanda ariko cyane cyane tumenye n'iki cyorezo twabayemo guhagarika igihugu imyaka ibiri covid ubukungu kuko buryo kugabanya niko yongera nawe imbaraga zishora mara kongera kwijajara dutekereza ibintu byose murebe tax policy gusa urebe na monetary policy urebe ibintu biri macro economic byose tubihurize hamwe numva nta cyananirana ariko mu buryo burambye ibyo ni by'abantu biga akavuga ngo iki ngiki tugikoze uku ntibyahungabana ntabwo ngutumira hano nagutumiye ndankuhagarara inteko uretse kwiyongofura utayiyambura honorable uranyemerera ariko nanone hari ikintu mu biganiro umva abantu bavuga ngo atari kubundi inteko yacu ko ayo amategeko yose abanyiro reka tuvuge nk'iteko ry'imisoro ku mitungo I mean ku protokano ku mutungo utimukanwa ndabizi impaka zarashyushye mu nteko rwose ariko mugeze aho muraritora ubu bigeze ku mwaka wa kane bimaze kugaragara ariko ari ibintu bigoye abaturage hari ibyo ngira ngo byasabye yuko n'inzego nkuru za leta zifata icyemezo ngarutse no ku misoro y'ubutaka nanone twabazaga inzego zibishinzwe bakavuga bati hari uduce abaturage bananiye gutanga umusoro sinzi nda batubwira compliance uko bitabira gutanga uriya musoro nk'uduce wenda tuvuge nko mu Bugesera n'utundi duce twagizwe umujyi ugasanga umuntu yarokotse ari wenyine asigaranye amasambu ya hegitari ebyiri bahagize umujyi nta kindi kintu hakorera icyo ukora gusa ni igihe agiye kugurisha ubutaka bwo ukabufatira twabazaga inzego zibishinzwe bati iki twagishyikirize leta mwebwe nk'amwe muhagarariye abaturage hari igihe abaturage bavuga ariko ese koko aya mategeko aba yarabanyuze imbere mu mwararebyeho ko mukareba neza inyungu z'umuturage mukarebera n'igihugu itegeko rigira impaka ugatora ubundi ukifata ubundi ukanga ariko rero ikiriho ni kimwe no kuvuga ngo abaturage bibagaragaje niko kuri icyo gihe rero birongera umwe ukongera ukavuga uti igihe kirageze noneho ngo tube twagira icyo turebe ariko icyo dushyira imbere ni iki nibongere batugarurira iyo nyigo wa muntu wabyize akava ku nzu ya mbere akajya ku ya kabiri nayo yateye ikibazo urasaba icyo umuntu atabashobora kwinjiza utwarebye inzu zo mu mijyi wenda n'inkengero zayo cyangwa muri ya mijyi ikura yayindi twemeje ariko icyaruka cyihorera kuko n'ubundi hari n'ibindi umusabare gakora umuntu yabuze wagize mobilisation ya mitiweli none utangiye kuvuga uti n'inzu ubamo ya kabiri ibyo byose abantu imyumvire igenda ikura y'ikibazo cyagaragaye cyane batinyutse no kukivuga kuko hari igihe babanza guceceka ariko iyo umuntu yavuze uravuga utari ko reka menye ukuri kwabyo kuko kuri rero kuzamenyekana kandi tubyizere twese turakorana ni inzego zikorana turakorera umunyarwanda umuturage ku isonga twumva ko hari icyavamo kizima kandi bazishimira ariko atari twe kugenda huti ya urakoze twe kugenda huti tugende ibintu tubyige neza twegere tuganire n'inzego zitandukanye ikizatugaragarira icyagaragara ni inteko nyine nk'uko wabivuze iba yemerewe no ko nayo yakwinisiye itegeko komiseri mukuru w'ikigo cy'imisoro n'amahoro zigaranye umunota umwe wenda n'igice wenda nahoze nifuza gukomoza ku buryo mubona abaturage bitabira gutanga n'uyu musoro n'icyizere mwabaha ko ibyo bijejwe n'umukuru w'igihugu bazayibona ryari wenda dusoreza aho ngaho wenda kugira ngo igihe dufite kira icyo mbere na mbere navuga ni uko ibyo nyakubahwa perezida yasabye twebwe tugukora ishoboka byose nibura ibyangombwa byihuse bikorwe kandi hari inyigo zari zihari zakozwe igisigaye ni uko wenda tuziganiraho nabo bireba bose kugira ngo nibura icyavamo kibe cyakwihutishwa ngo kizane impinduka kandi turashimira kuko abasora iyo ndeba ukuntu bitabira kuko ukuntu imisoro yagiye izamuka kuva mfashe uyu mwaka turangije ubwawo VAT yarazamutse rwose ku rugero rwa 12.9% ivuye kuri ku 8 umwaka abanjirije byonyine uyu mwaka kuva uko kari kugeza mu kwa 12 VAT yazamutseho 22.6% murumva kwizamuka mu buryo ugushyikira ingengo y'imari ivuye mu misoro ubu tugeze hehe ubu tugeze kuri 49% ariko twari tuvuye ku 50% n'umunani kubera ko ari za poroje ziba ari nini cyane
bituma bijiba nini kubera ko haba gufata imyenda ariko ubundi ntego nuko tugomba kwihaza ijana ku ijana rero turabona ko mu by'ukuri imyumvire kugenda izamuka ariko nyine ibibazo byo birahari kubera yuko rimwe na rimwe niko sosiyete zimeze uko dutera imbere nako n'ibibazo bivuka iki nicyo tubereyeho rero nashimira ko rwose ubona biri kuzamuka mu buryo bufatika igisigaye nuko noneho tureba nanone ni ibiki twakora byarushaho korohereza abasora ariko nyine n'umusoro ukiyongera hari ikoranabuhanga turi kuzana kugira ngo na za interaction n'abakozi bacu ziveho kuko uko bajya mu bantu bateza n'ibibazo yewe murakoze cyane ikoranabuhanga rizadufasha none mwakoze ndabashimira mwese ariko hari umuntu ufite ikintu yumva atagenda atavuze abantu barimo banyobora hariya ku byuma nabatwaraho umuntu umwe umuntu uva afite ikintu rwose batumire bahire banje umva atagenda atavuze muri ikigano kibanda ku mpinduka mu misoro y'amavugurura yitezwe binarebye n'ubukungu bw'igihugu tugana manwe hari ikintu icyo navuga gusoza nuko reforms zihoraho ku economy hori hinduka uyu munsi twa tugeze ahantu amategeko atajyanye na economy aba reclamations z'abaturage zijya kuri nyakwa president wa republika ubwo no guhitura yango system yibe adapté uburyo dynamics za economy zimeze naravura hari ikintu ushaka kongeraho icyo kongeraho nuko imisoro ni ngombwa ariko imisoro ivunanye si myiza uburemere aho isigeze aho tugeze ryashoramari twifuza ku bantu benshi twihutisha izo nyigo umwanzuro uboneke abanyarwanda bakore kandi bagaragaje ko bakunda igihugu cyabo ngira ngo nibikorwa byabo birigaragaza hari n'imihanda batangiye kujya bikorera muri karitsiye avuga mugane turebe n'itegeko niba rimwemerera ko icyo ngicyo nacyo yagikuraho muri business ayo niyo ya mategeko tuvuga dukeneye kuvugurura ibyo byose tuganire tugirane n'ikizarane hagati y'inzego ibintu bibi murakoze cyane komiseri mukuru kigo cy'imisoro n'amahoro Bizimana rwa Intwari Pascal mwakoze cyane mukuze honorable Togene Munyange umuyobozi wa komisiyo y'ubukungu mutwa wa depute mwakoze mwakoze Manuari Habineza umuyobozi wa BDO ikigo cy'ubujyana mu misoro cy'agatanu ku isi muri urwo rwego turabashimiye mwakoze cyane yitwa Jean Pierre Kagabo hamwe n'abagenzi banje bamfashije mwakoze mwagize neza icyo nababwira nuko imisoro itwubakira igihugu iyo murebye aho tugeze namwe mwanyarukira no mu bindi bihugu wenda mu karere no muri Afrika mukareba byo kuri ikiva mu musoro cyo kiragaragara ariko nanone nibitekereza abaturage batanga turi mu gihugu kitwumva umuturage ari kwisonga kandi umukuru w'igihugu yararabyijeje ko ibyo bigomba kuba nibaza yuko rero nta gushidikanya izi nzego zose ziriho zirakora kandi nizitabikora zizabibazwa reka mukomeze mugire ibihe byiza bye bye.